Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Shalom, shalom. This is the man of God, John. Umukozi w'Imana, John Migabo, ndabashuje mu izina rya Yesu. Tugiye kumva ijambo ry'Imana, igice cya gatatu ku ijambo ubukire ubutunzi. Ubukire ubutunzi. Ushize twari twabonye ubutumwa bwari bufite umutwe w'amagambo ugira uti ni gute waba umukire byihuse. Tubona igice cya mbere cyo gusobanura ijambo ubukire cyangwa se gutunga ibintu. Tuza kubona igice cya kabiri cyerekeranye n'ikintu n'ubuhamya nabahaye bw'ubutunzi mp'agaciro mu buzima bwanjye. Ibintu bibiri nababwiye simbisubiramo. Mp'agaciro mu buzima bwanjye, mumba mu bukire bwanjye, mu butunzi bwanjye, ibyo ntunze mp'agaciro nkumva ndi umukire kuri byo, cyangwa se nkumva bimeje kuba umukire. Ndabisobanura. Atari amafaranga, atari imodoka zihenze, atari ibindi, ariko ibintu mp'agaciro mu buzima bwanjye kuruta ibindi mu byerekeranye no gutunga. Ntabwo mu gutunga niko mvuga. Igice cya gatatu rero noneho tuyobowe n'umwuka wera. Uri umukire? Ndi umukire? Isuzume ukurikije uko tugiye kumva rino jambo. Dusenge Uwiteka Mana, duhe gusobanukirwa tuyobowe n'umwuka wera kuri isi ya Nyagasani. Iyi si iradutera kwitiranya ibintu. Iyi si iradukurura. Iyi si ihora idutera kuba ingayi, kwifuza nabi, ishyari rya mugenzi wawe kubera ibyo afite wowe udafite. Iyi si iyi si, izi ntambara zose tubona, Afurika yacu, Uburayi, Amerika, Aziya n'ahandi, bishingiye kujya twakwita ubukire ubutunzi. Icyo udafite uragishaka wica. Icyo kanaka adafite aragishaka yica. Duhe imbaraga Mana yo kumera nka ka kanyoni kati nzarya duke noza akarenge. Duke twiza waduhaye, turya kagabuye mu bihe turimo. Kandi ijambo rya rero sobanura uti mugende ku isi muzarya mwiyushya kuya keza. Atarakuye ko kurwana, atarakuye ko kugirana amashyari, atarakuye ko kwicana, atarakuye ko, ahubwo akuye ko ibyo twakoreye byiza. Amen. Ko niko tuzaba bakire. Ntabwo wanga ko umuntu atunga, nta nubwo wanga ko atera imbere, nta nubwo wanga ko umuntu asa neza. Ibyo byose urabikunda Mana, ariko icyo wanga ni umutungo uriho umwanda. Umutungo uvuye mu byaha urawanga. Nuko rero duhe gusobanukirwa neza, maze guhera umunsi wa none dufata umwanzuro, turwana urugamba rwo gukora kugira ngo tubashe kubaho, ariko twibuka ku isi turi abagenzi. Ubutumwa si ubwanjye, ubutumwa si ubwa kanaka, ahubwo ni ubwawe, buciye muri njyewe nk'igikoresho kugira ngo butambuke bugire ku bandi. In Jesus' name. Amen. Urakoze Mana, urakoze Mana. Ni indirimbo nkunda cyane, ni agace gato gusa ntimurambirwe. Indirimbo ya 85 gushimisha Imana iravuga ngo ni amaraso y'umucunguzi. Amaraso y'umucunguzi niyo soko yoza abanduye, niyo yeza abanyabyaha de bakabonera rwose.
ndaguhimbariza mucunguzi imbabazi wangiriye ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Igice cya gatandatu kiravuga ngo, igitero cya gatandatu, ndi no mwisi birananira kugushima uko bikwiriye, nyumuzampuru ndi rurimi nge ngusingiza iteka, ndaguhimbariza mucunguzi imbabazi wangiriye ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Amen. Ndakabateye ukaririmba mu izina rya Yesu. Sisters and my brothers. Amen. Turi ku ijambo gukira. Part 3, igice cya gatatu. Hano mafite taburo nuko itagaragara neza, ariko ninyigeraho uyu munsi ngize amahirwe ndaza kuyishyira muri kamera neza igaragare neza yose. Ndabizi ko itarimo neza, ariko ni kimwe mu bice cyangwa se mu buryo abahanga bagaragaje ubukire. Babashyize mu nzego eshanu. Umugabo witwa Maslow, turamuzi twese, umuntu wese uri intellectual. Maslow's hierarchy of needs. Pyramide de Maslow. Tuzayisesengura twitonze. Ibintu bitanu dukenera mu buzima ngo umuntu aba ari satisfied. Kuba satisfied ni ubukire. Reka twinjire mu ntego rero uyu munsi, kuko gukira bene data, iyi si icyubahiro n'ufite amafaranga, kugira ngo abantu bakwemere ugomba kurata uko ibyo ufite, kugira ngo abantu bavuge bati ubukire, ijambo ubukire riratuvuna kubasha kurisesengura. Ijambo ubukire ridutera confusion, kwitiranya ibintu. Niyo mpamvu muri iki cya gatatu ubukire turabona ubukire mu buryo buri smart, cyangwa se uburyo bwo smartness, ni ukuvuga ngo mbese uburyo bw'ubunyangamugayo. Uko waba uri kose, aho waba uri hose, ukaba ufite urimo uri inyangamugayo. Amen. Mu Gifaransa bavuga ngo enrichissement illicite, ibintu wabonye imerite utamerita. Icyo gihe ntabwo uri umukire, uba ugiye kuba umutunzi. Nta smartness irimo. Ibintu amafaranga ubonye uyibye kuri isi, nuko wakwitwa abantu bakabyibeshya batyo. Mukozi w'Imana, kiba amatorero, amaturo n'icyacumi kabishyira mu mufuka wawe. Les biens mal acquis, wakira ibintu bitari utagenewe, ntabwo wari yakagabuye mu Kinyarwanda cyiza. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rikubwira umunsi ngo isuzume urebe niba ubutunzi, cyangwa se uri umutunzi cyangwa uri umukire. Ubutunzi, niyo umuntu avuze ngo ni umutunzi,
ni ukuba ufite ibintu cyangwa se mu gifaransa possession des biens matériels, mu cyongereza possession of material goods, properties, your belongings. Hari ibintu ufite utunze bigaragara nk'ubifite ariko ntabwo bishatse kuvuga ngo uri umukire. Uri umutunzi, umuntu yarakize. Gukira nyine bagomba gukira ibyaha, gukira mu buryo bundi n'ibindi. Hari ukuntu ufite smartness mu mibereho yawe, nta kibi kigufataho, nubwo cyaza uragihanagura kikagenda, nta myanda igufataho. Amen. Niyo ntambara nziza yo gukira, kwirinda iyarara. Amen. Ubutumwa ntanga ntabwo binsaba kuguruka kwa kundi nkuru za emotions z'abantu n'iki, ariko badakurikira. Slowly, carefully to reach my goal, kugira ngo ngere ku ntego yanjye nitonze, ntaho bagurika, ntacyo nshoranwa nacyo, kandi ijambo kurindi ni bonne articulation, sobanura ijambo neza rigasohoka mu buryo bwumvikana, kuko nibwo rifasha abantu bashaka kumva, atari babandi bashaka kugendera kuri bya bindi biguruka by'amarangamutima. Ubutumwa bufite ubunyangamugayo, bufite ubwenge buva mu ijuru, wisdom. Ukava ku cyambere ukageza ku cyanyuma wumva ugenda urya uhinduka. Burya nibeshyaga. Ni ubutumwa buri professional. Ntabwo Yesu yajya kubwira abantu yiteraga, yazanaga ubutumwa bugasharira abadashaka kubwumva. Uyu munsi nawe uri mu cyiciro cy'abatunzi, wenda nshobora kurangiza ubu butumwa ugiye kujya mu cyiciro cy'abakire. Wealthy, richness. Abanyarwanda bisobanura neza, abandi bavuga ngo rich, umukire. Umutunzi uramuntu n'umutunzi ariko si umukire. Bishatse kuvuga iki rero? Un possesseur, owner of this house. Umuntu afitiye inzu n'amataje, reka sinakubwira owner of. Ariko ibyo bintu byose utunze umuntu ashobora gushakamo ubukire mu buryo bw'ijambo nyaryo ry'ubukire nyine, nk'uko tubisobanura. Nzabasobanurira hano nk'uko n'ijambo ry'Imana risobanura. Mu buzima bwacu bwa buri munsi, ubukire ni amafaranga, ni ubundi butunzi, ariko hano ibyo nibyo bita ubutunzi. Abatunzi tujya twumva ku isi, kuko ntitwamenye niba ari abakire, les possesseurs, owner of, abafite ibi n'ibi, Bill Gates. Twagize muri Afurika umugabo Mobutu muri Kongo, ajya gupfa basanze abitse mu Birigi muri kave amacupa 14,000 bya vin cyangwa se bya divayi ikuze. Amacupa 14,000. 14,000 bottles of old wine. 14,000 bottles of old wine. 14 bya divayi zishaje zikuze ngo nizo ziryoshye. Umuntu umwe Mobutu yagomba kuzinywa ate wenyine. Uwo ni umukire. Uwo twari kumwita umukire, ni umutunzi wa divayi, ni umutunzi w'amafaranga, ni umutunzi w'iki, ariko ibi ntazabimara. Byariwe nandi amaze kugenda. Birihe nundi.
ku myaka yanjye hejuru ya 50, ntabwo ni hejuru ya 50, hagati ya 50 na 60 niho ngeze. Ngera kuri 60 nzashimana, mpamagara abantu twishime tunezerwe, ndimo ndagenda nsatira ijuru. Amen. Ngeze kuri 60, imyaka 60, nzahamagara abantu twishime dusangire. Nagiye mu ijuru, ndimo ndagenda umunsi ku wundi, umwaka ku wundi ndagenda. Kandi nuko nguko ninzira imwe sinzasubira inyuma ngo ncancanga. Uko isi yantwara kose, I have to look forward, kureba imbere gusa tu. Amen. Ibihumbi 14 bya divayi zisharira zikuze mu Birigi muri Kave nizo basanzemo. Ubu butunzi Gacamigani yabutinze hagira ati isuri cyangwa se ruhurura, isuri sambira byinshi gasohoza bike. Isuri isambira byinshi igasohoza bike. Isuri mo igenda ikushyura ijyana bigenda bicika yageraho yisuka aha agomba kwisuka, rimwe na rimwe ikaba yanakamye, byose bikagenda byisigarira mu nzira. Nuko natwe kuri isi dukushyura, dukoyora, turakoyora, kibonye cyose urakoyora. Bigeraho iyo dukoyora bigatera indwara. Iyo ndwara mu Cyongereza bayita collector disease, mu Gifaransa bakayita maladie de collectionneur, mu Kidanwa bayita Samra syndrome. Maladie de collectionneur, collector disease, ni cyorezo ku muntu. Umuntu ukusanya ibintu byose agashaka kubigira ibye, niyarara byose akaza karunda iwe, bikagira bigatera indwara ifite ibimenyetso ngiye kubabwira. Cyambere, umuntu yumva ntacyo cyamucika, yaba ashaka ibyo yakwikiza ngo bimuveho bikamutera stress. Akagira ibyo bita embarras de choix mu byo atunze. Ibintu byamubanye byinshi mu nzu, ibindi byamenetse, indyo, ibicuma bishaje, imyenda y'ibyamvagara, ibiteye ibiremo, ibikweto binuka, ibintu byose, ibisahane byamenetse, ibindi byose biri mu nzu biruzuye, agashaka icyo yajugunya akakibura. Stress zikamuzonga. Abantu baza bakabura bakandagira naho bicara, ibintu byuzuye mu nzu ahantu hose. Warwaye, kutamenya guhitamo, akeza ngo ari kusigarana yararujugunye, yani muri puberi. N'iyo ukarunda n'ibyashaje n'iki n'ibinuka ukarunda, urarwaye. Mutunzi y'imyanda. N'abantu usanga amafaranga yo muri Rwakayihura ugasanga ibiciro cyabifite birunze ahantu mu gikombe n'imitako. Iranduye kurekura bya biceri muri banka bahanaguye bitagifite agaciro, acyabitunze. Hano ngo baci inote y'igihumbi y'amakorona. Ubu hari umuntu uzayibika ntagiye no kwigura ibiryo ngo abana babirye. Ngiye kuyibika iyo umutako. Amafaranga acyafite agaciro k'amafaranga. Amafaranga nayo kudutunga ntabwo ari twe tugomba kuyatunga. Amen. Tukatungamo n'abandi. Ikimenyetso cya mbere, umuntu yumva nta cyamucika. Ikimenyetso cya kabiri, mu rugo nta buhumekero, huzuye yarara, no space of life. The space of life, ubwinyagamburiro, ubuhumekero, l'espace d'une vie. Iyo nicaye hano gutya mbafite kuzenguruka, nkagenda nkakora, njya nkora siporo mu hano mu nzu kubera ko ibintu byose nabivanyemo. Ibitari ngombwa nkabyikiza bikagenda. Nabona bigiye kumbana byinshi nkabijyana. Hano haraho tubijyana bikajya gufasha abandi. Amen. Ikindi gikeneye noneho rero nabwiye ko ngeze ku myaka hagati ya 50 na 60. Ubu noneho ngiye kurushaho. Yaba n'umwenda, yaba n'inkweto, yaba n'ikindi cyose. Icyo mbona
cyagirira abandi akamaro nari ngifite icyama ubushobozi byose ngiyambure. Amen. Kuko buri wese yisuzumye asanga arwaye iyo collector disease, indwara yo kuyobora. Buri wese afite akantu k'agace ka collector disease. Waba ugiye kujya mu bukwe uri umudamu ugahera mu gitondo wigera imyenda uzajya mu bukwe wambaye ukigeza muri 15 utari wahitamo n'umwe, you are sick. Stress zaje, collector disease. Iyo myenda yose ni iki? Even me. Ubwo ndababwira nanjye nibwira kuko icyo ubutumwa bumaze ni ukudukosora. Ukabiru navuga ati amana we ibi noneho icyo kora iyo ufite kubyikiza utitaye kuvuga ngo ndasigana ibi nibi wakize. Niba ntango ubutumwa nukore akoreho ngeze kugira ngo nawe bikugirire akamaro nawe witekerezeho, eske ibintu byose ufite ni ngombwa urabikeneye pe cyangwa se genda bikeneye. Turarwaye, we are sick, we have a collector disease, maladie de collectionneur, samla sudom, indwara yo gukusanya, yo kwirundaho ibitari ngombwa, yo gukoyora. Isuri isambira byinshi bigasoza bike. We are sick. Twikosore bene data, ikosore nanjye nikosore. Icya gatatu, guhorana ubwoba bwo gukena no gusubira kwisuka nkuko bivuga mu Kinyarwanda cyangwa mu gisate cy'ingunguru. Ikintu indwara turwaye kandi twagize akaga, twe tuva mu bihugu bikennye, twe twakuriye mu bukene. Iyo ugize amahirwe ubwo butindi bwo butsindwa n'agasa, ubwo butsindwa ukabona ubuvuyemo, ukabona usingiriye amafaranga, ukabona usingiriye umwenda, ukabona usingiriye utuntu n'utundi, kugira ngo akantu kazakuve uratangira uti none nasubira mu gisate cy'ingunguru, mana yanjye ndabigenza ntewe, dore kugundira we, dore kwimana we. Sanga no kuvuga ngo umuntu n'imburuburu ntabwo ukize ntumutunza ahubwo uri imburuburu. Sorry. Mu Kinyarwanda ngo ni kanaka ni nyirabuheri. Uriya muntu ni nyirabuheri. Uriya muntu ariko mu rundi ruhande akize ku mutima. Amen. Ubwoba, guhorana ubwoba bwo gukena no gusubira kwisuka cyangwa mu gisate cy'ingunguru. Icya kane, guhorana amaganya nka Yeremiya ku mutima. No mu bantu ngo hatagira umenya ko hari icyo utunze. Bati ni ukwitanga mu rusengero. Uyu munsi turashaka wenda kugira ngo twagure urusengero, buri wese nibura agerageze yitange nk'ibihumbi 10 kugira ngo zabyemere ko yafite kandi wenda ubitse miliyoni na miliyoni. Guhorana amaganya nka Yeremiya ku mutima ngo hatagira umenya ko hari icyo ufite. Ukenere hano buratwishe, ubukene buratwishe mana, ukajya mu bakennye nyakujya ukivanga nabo, nyamara ubitse miliyoni zirenga 30, 40, 50. Ibitoki uratema munsi y'urugo, ntiwateye ibiremo, ntiwariye akataribwa. Ariko abarya akataribwa ba mu gisate cy'ingunguru, abandi bakennye ukagenda ukivanga nabo mu kuganya, kandi bangize kujya mu rusengero. Aho rero niho bita ngo no gutukisha Imana mu bapagani. Cyo ni cyakane. Icya gatanu nakivuze ni kunanirwa guhitamo ibyo kurekura n'ibyo ku nshire inyama meremira umuriro nkampyisi. Kwa kundi ujya ahantu ugiye kwambara umwenda bikagutwara amasaha 2 yo guhita muri bwambara, ushyira muvanamo. Hari n'abagira imodoka nyinshi akabura niyo ajyana. Njyane Benzi, njyane Range Rover, njyane sinamenya ibwoko ki, njyane njyane Toyota Corolla, njyane Mazda.
waba ugiye ku rusengero ugiye gusenga bikagutwara amasaha 3 ane kwitegura ugakererwa. Ntukereza abantu no kwambara no kwitegura. Collector disease tuyifate mu mutwe cyangwa se maladie de collectionneur, indwara yo gukusanya, yo kuyora, kwikwizaho ibintu byose. Cya gatanu ni ukuba rero noneho ya ndwara imaze kugira ibyo bita complications cyangwa se imaze kugira uburemere, uburemere bwayo muri byo rero maladie de manie de collectionneur, iyo rararika kuzuraho ibishaje ntunabisimbure ukabipanga ahandi hantu ntushake ko bikuvaho. Navuze mvuga injyo, ibindi imyenda yacitse n'ibindi, ugasanga umuntu ari mwiyarara wagira ngo ugeze ukabura aho unyura tu urarwaye. Thérapie psychologique cyangwa se thérapie spirituelle. Ukeneye abaganga, ukeneye abaganga kwirundaho ibintu utazarya ngo umare. Y'amacupa 14 nahoze mbabwira. Erega no kwiyima, urana kabitungu nabirye, hari nabiyima. Agahera kuwa mbere arya impungura akageza ku cyumweru byagaburira abana n'ibijumba kandi atabuze ibyarya bizima. Yagura akantu keza karya bikaba ikibazo. Ibyo byasigara byajemo za bakteri n'ibindi kugira ngo ibiryo babimene bikajya kubikwa bikanuka byagaze. Shushu rya wongera ubika, shushu rya wongera ubika, shushu rya wongera ubika bikavamo gutera indwara. Kwirinda biruta kwifuza. Bikavamo gutera indwara. Ukiyima tu arupago. Amafaranga ukarunda, wajya kureba, wajya ku meza ukareba uko umuntu ameze ukavuga uti what? Umuntu arabura ikingo rye neza. Umuntu arabura ikingo yambare neza. Uyu muntu arabura ikingo yishime ko aranamaganya kandi ntacyo abuze. Ukene ku mutima urakatsindwa. Birutwa kubyo byose byagenda ariko ukagira kwishima. Icyo ni ukuvuga ngo rero nguko ibyo nibyo bita ubutunzi. Ubutunzi bukujyana ku bukene ku mutima, ubutunzi bukujyana ku ndwara yo kuyora, collector disease. Umunyamahirwe rero nindi cya kabiri. Umunyamahirwe mu gukira nindi. Ubukire twita bonheur, kunyurwa, amahoro ku mutima, wirinda kuba nka wa mwana w'ingayi. Mwana w'ingayi tuzamureba. Ibyo ni biri mu maze yewe data we noneho tuturubazanye ijisho likagaya gusa tu, ibintu byose no kugaya. Hari abantu bicara bagaya gusa tu, bagaya biganyira gusa tu. Umunyamahirwe bonye duke twiza nibyo urayisekera. Le bonheur, umunezero. Ubukire n'umunezero. Tugiye kureba ukuntu ubukire ari umunezero. Le bonheur en tant que richesse, umunezero nk'ubukire. Mu gifaransa ndabivuga mu gifaransa. Un état de satisfaction complète, de plénitude intérieure et de paix de l'esprit. Ni ukuvuga ngo kumva ufite unyuzwe mu buryo bwuzuye, ukumva wuzuye muri wowe ntacyo ubura, kandi ukumva ubugingo bwawe nta kintu ubuze. Ko biryoshye. Nukumva muri wowe ufite urukundo, ufite ukarwanira kugira ubuzima bwiza, ukagira n'uburenganzira, ukumva wiyemeye l'acceptation de soi, ukumva ufite n'amahoro muri wowe. Kunyurwa, kwiyakira, gusangira n'abandi, kwishimira kuri no mu muryango. Tukubonye ukadusangira n'abandi mu buryo bushoboka. Amen. Watanga ukumva urakize. Ngo gutanga bitanga umugisha kurusha guhabwa. Narabisobanuye mu gutanga. Umunezero cyangwa se ubukire nyakuri
ne dépend pas de ce que l'on possède. Ntabwo umunezero cyangwa ubukire bwo ku mutima buterwa n'ibyo utunze. Never. Ahubwo uko wiyumva, ce que l'on ressent, uko wiyumva muri wowe niwo munezero nibwo bukire bwawe. Niba wumva ko ukennye ugahora wumva uri mu bukene butabaho uri ku isi, Yesu ntabwo cyaje kumaraho. Ntabwo yazanye amafaranga ngo yanyagize mu bantu, ntabwo yazanye imodoka ngo yanyagize mu bantu, ntabwo ari mission ya Yesu. Ari cyamuzanye, yaje kuduha ubukire bwo ku mutima. Ubukire si uko abandi bakubona nk'umukire cyangwa nk'utunzi, ahubwo wowe ubwawe uko wiyumva nk'umukire. Iyo wiyumva nk'umukene uri we, niyo wiyumva nk'umunyabyago bya buri gihe bitarangira uzaba n'ukuri. Ariko niba wumva ko wishimye, unyuzwe, niba uri no mu mwobo, amen, umwobo ukagutungura mu gihe gito, ukabara wagira ngo ukawumenyera, ukumva ni iwawe tu, ukahishimira, ukahasekera, ukahaganirira n'ibindi. Abantu bakibaza what happened with that man, uriya muntu ni muzima. Wari wagira mu kigeragezo gikomeye, abantu bakubita amaso bakavuga batari kuriya muntu buriya ntarwaye, biriya byishimo bikura hehe? Undi akikubita mu kigeragezo maze agahekenya amenyo, akabyimba, agahora kanuye amaso, agahorana umujinya udashira, agatumba kenda guturika. Undi yagiramo akibera mu kintu byarangiye. Muze twishime inshuti, dore byose byashize, Imana ntirenganya. Wahagera ugatangira kwiririmbira ukaririmba tu, hari Imana we. Muri byose tuzabona hari Imana. Muri ibyerekanye no gukira, tuzareba muri ubu buzima, icyambere kiba gihari, ushobora byose abahari. Amen. Umuhanga ati gukira, manger à sa faim. Uwo twakwita umukire ni umuntu ushobora kuba yarya ashonje, manger à sa faim, boire à sa soif. Waba ufite inyota ukabona icyo unywa, dormir à l'abri et s'entendre avec le voisin, la famille. Ndabishyiraho mu Kinyarwanda, kubana n'abantu bose amahoro. Kuba ushonje ukaba wabona icyo urya, wagira inyota ukabona icyo kunywa, hanyuma ukaryama ahari umutekano, security, hanyuma ukumvikana n'abaturanyi n'abavandimwe n'inshuti. Icyo ni cyo bita umunezero. Kimwe kibuzemo birumvikana, hari icyo ubura, icyo gihe gisengera Imana. Ariko utwo dukeya ufitemo, ushobora kurya, ushobora kunywa, ukaryama hari umutekano, ukumva n'abagenzi. Ibi ngibi nibyo abazungu bagiye barwanira. Uwo mva ngo abazungu barakiza. Uvuga ngo wenda ukumva ngo igihugu nka Denmark cyangwa se Finland kibaye cyambere ku isi mu bihugu bifite abaturage bishimye, si uko bafite amafaranga menshi, ahubwo ya mihango yikongo ejo nzongera nsubire mu gitati cy'inguru ntayafite. Yagize amahirwe avuka, abona umukati, abona ikintu cyose, abona umutekano, azamuka ariko umuntu muzima, udashobora no kugira nabi, udashobora no kubeshya, udashobora no kwiba, kabone. Ejo nahoze numva ubuhamya bw'umugore wataye miliyoni 9 z'amanyarwanda, uzishyize mu mafaranga ya hano, barazitoragura bazijyana kuri polisi, barazimushyira. Wagira ngo ni impano yoroshye. Abatsindwa tungana iki? Wabishobora. Iki ni icyo cya mbere cyerekeranye no kuvuga ngo ubukire uko twabusobanura. Noneho Bibiliya yo
Bibiliya yo ubukire smartness, ubukire smartness, umunezero ibusobanura gute? Bibiliya ibusobanura gute? Navuze mu buryo bwa rusange pe, mu buryo bwa rusange, mu buzima turimo bwa rusange, nicyo nari ngamije. Uyu munsi umukire ukurikije ibisobanuro. Uyu munsi uri umukire, ufite amafaranga, ufite imitungo, ufite ibintu byose, ariko mwene so, murumuna wawe, mushiki wawe, mukuru wawe, umubyeyi wawe, inshuti, wowe wakwita inshuti, buri wese iyo mitungo yawe arayibona nk'ibambwe, ntimureba. Urakiza mu cyukuri cyangwa uri umutunzi? Uri umutunzi arupagon. Uriya muntu tuvinimwe, ariko reka akize atunze ku giti cy'ibyo n'ibindeba. Bene data, biyumva ngo abantu baramarana mu miryango, nibyo nahoze nsobanura ibyerekeranye n'abayahudi, uko niba sakize umwana arakize, na mukuru wawe arakize, murumuna wawe, mushiki wawe arakize, wari wese arakize, nuko nguko bagatera imbere bose. Ariko niba uri wa wundi w'umutunzi udakize ku mutima, ntacyo, isi ni ruhurura, urahurura. Iki ni igice cya mbere, cyangwa ni igice A cyabona ubutumwa kubyerekeranye n'ijambo ubukire. Tugiye kureba igice B mu butumwa bukurikiraho, hanyuma tuzasoreze ku gice C. In Jesus' name, amen, amen.